Noneho Jihad umwe yagaragaye yikinisha, tukamunyuzamo ijisho, tukamuhinguranya, tukamureba n'icyo yambariyeho indani, yibasiye ba Emeline ngo Turashize none. Philosophe. Data. Ngo bafashe Buriyani bamwambika igisebo cyangwa ikimwaro n'urubwa, bavuga yuko ngo ari we wabigishije kunywa ibiyobyabwenge. None Jihad yarakaye, imihanda yayigurumitse. Baricaye babeshya urwego, izi nshashwa z'utwana twasabitswe n'urumogi, 55 na 275. Na 200 irimo. Barangije babeshyera mushuti wanjye Brian, yaragiye baramupima basanga ni urunyange. Uyu Jihad ngo kubera gufata iya mbere bakabeshyera DJ Brian, mushuti we bakundana cyane by'amagara, benshi bavuga yuko bose hamwe ari aba Ma inka data, turashize none. Si ngibyo, si ibyo tubabwira. Ngo yahise yikora iyo bwabaga cyangwa akora iyo bwabaga, ngo azamura icyo bita ubwina n'ubundi buntu bwinshi bagiye bahishahisha, batsimbatsimba impande zose, ngo mbega amabanga yabo yose yose yayataye ku karubanda. Jihad ngo ntajya anywera abiri. Yewe bawe, mbega umuntu! Ayi Imana yanjye, waravuze ngo abantu bazatanga. Ngo aba Emeline bakigera muri RIB ngo bashakishije kata bashobora gukoresha kugira ngo babe bakoroherezwa mu bijyanye n'ibyo baregwaga. Atitaye ku bamuca intege. Atitaye ku bamuca intege, aragenda akiga buri munsi akagenda. Ngo babona yuko ngo baramutse batanze uwo bita DJ Brian aricyo kintu cyabafasha kongera koroherwa cyangwa kongera kuvugwa ku mihanda, hakavugwa Brian gusa, ngo ubu babihoreye. Gusoma ariko. Uransoma, agasoma ihuku, ugasoma imbere, toka di toka ma. Ngo nuko bahita bafata iya mbere bavuga uwo bita DJ Brian, bavuga yuko ariwe wabigishije kunywa ikiyobyabwenge, rwose nta kintu bari bazi habe na gake na mba. Ibintu bikomeza kugorana. Ngo bita DJ Brian ngo bakimukoza ku cyo bita test cyangwa bagiye kumupima, ngo basanze ari urunyange, ngo yinywera icyo bita amata y'ikivuguto, ngo ubuyahurute n'ubundi buntu nk'ubwo nibwo yinywera, ngo ibyo ntiwabimubarizamo. Uwo bita Jihad kubera ko yari amuherekeje, yaje inyuma ye bahekeranye, agiye kureba ikigiye kuba kuri DJ Brian. Ngo yabonye yuko ibintu bitoroshye, yewe bano bana bashobora kwitunatuna bakazana n'abandi bantu bose bashobora kuba baragiye bahura baganira bitarimo ibintu byabo cyangwa kugaragaza ubusa bwabo n'amabizinesi yabo. Jihad agira ati: Uratama urabiba umwuka w'inzoga wawe. Mu musarani. Ni umwuka wanjye. Mubiho. Aba bana ngiye gusuka icyo bita amabanga yabo na ndetse mbakomanyirize impande zose. Niyo mpamvu yahise ajya hariya akadarapa, ngo bimwe bita kudarapa byabo. Abahungu n'abakobwa bo muri Akazana amagurupe yose bakoreshaga ngo bohereza icyo bita ubusa n'abaguraga ubwo busa bwabo bose, agahita ashyira hanze. Porno z'abasitari bo mu Rwanda, izi gurupe zose zihari. Ibintu bikaba bikomeje kugorana, dore yuko ngo icyamusembuye ari uko bagerageje kuba babishyira mushuti we kandi Jihad bakundana akadasohoka. Ugafata itayi umuntu ugashyira ku ibere. Usibye ko ntibere se sina. Amakuru y'abanyonzi ba Nyabugogo arimo agenda avuga yuko bashobora kuba bakora akazi kamwe k'ibijyanye n'uburezi biyene. My lord, I wonder, eh? Nibwo umunyonzi wanzanaga Nyabugogo antwaye ku kagare niko yagendaga ambwira. Nk'ibisanzwe niyo makuru ari kuri ino mihanda, ko umugabo bita Jihad yagiye akadarapa bya bindi byo bita kudarapa kuri Dynamic, kuri ya channel yabo, aravuga ati DJ Brian bajya kumupima yari amuherekeje gatanu ku kandi, bagiye kumupima basanga nta kintu rwose, ngo yinywera utuyahurute, utuntu, amata, ibintu nk'ibyo ngibyo byoroheje, basanga amaze igihe kinini cyane atanywa kuri ibyo biyobyabwenge. Ariko abantu benshi babizi nawe nk'uko yabyivugiye yarabinywaga, ariko yaje kubivaho. So uyu Jihad rero akaba yakoze n'icyo bita gusohora icyo bita amabanga yose, agafata WhatsApp zabo zose, mbega akagenda atwereka umuntu wese wagerageje kuba yareba yabibonye. Ndaza kukanyuzamo aho ngaho mbanze nakaberekemo gakeya, mubanze musobanukirwe, mumenye ibintu ibyo ari byo. So kora subscribe and share, dukomeze tubahe show.